Mwiriwe nanone, hanyuma tugiye kongera kureba neza uburyo ya manota agendana, uburyo ushobora kuyafata, uburyo ushobora kuyiga neza, hanyuma akaba yabyara indirimbo mu buryo bwiza. Hanyuma rero tugiye kureba amakode agize indirimbo yo mu gitabo ivuga ngo Mutabazi wacu Yesu. Tugiye kureba amakode ayigize, turabireba mu buryo buri muntu wese abibona kandi buri muntu wese agomba kubyigana akabimenya. Murakoze rero, tugiye kureba muri F sharp, tugiye kwicuranya muri F sharp, hanyuma turebe amakode ayigize, hanyuma nawe urebe neza, nawe wayicuranga bikemera. Hanyuma nkuko tugiye kuririmba muri F sharp, hanyuma turebe amakode ayigize. Ni ukuvuga ngo turahera muri rimwe, iyi ni rimwe ari F sharp nyine rimwe, hanyuma tuze dufate karindwi tuyifatane na gatanu, karindwi 7 tuyifatane na gatanu, hanyuma tuze tujye kuri gatandatu, hanyuma nituva kuri gatandatu tujye kuri kabiri, tuve kuri kabiri tujye kuri kane, gatatu, kabiri, hanyuma tujye kuri rimwe. Nayo makode tugiye kwigana. Ubwo ni ukuvuga ngo tugiye kwiga F sharp, twige fa yo karindwi 1 2 3 4 5 6 7 ariyo karindwi, hanyuma tujye kuri gatandatu, ariyo 6 nyine, tuba kuri gatandatu, dukomeze tugenda tuyahuza. Hanyuma rero ubwo ukurikire, ngira ngo nakweretse uburyo iyi ni rimwe niko bayifata. Hanyuma karindwi ushobora kuyifata na gatanu, ni nayo ni gatanu, nkuko twabyize ko buri nota yose ifatwa uburyo butatu. Iyi nayo ni gatanu, hanyuma ukaza ukajya kuri gatandatu, ukava kuri gatandatu ujya kuri kabiri, ukava kuri kabiri ujya kuri kane, gatatu, hanyuma ugasubira kuri kabiri ukajya kuri rimwe, hanyuma ukajya kuri gatanu unasoza. Hanyuma reka tubikurikirane neza. Amanota yo nayaberetse, ugenda uyakurikiranye gutyo nagenze garo kugira ngo ubashe kubimenya. Hanyuma tugiye gutangira tuyicurange, hanyuma nawe wumve injyana yayo. Murakoze cyane. Ni ukugenda ukigana ako kantu kagufasha kumenyereza kugenda uhuza amanota, hanyuma ya manota kugenda uyahuza bibyara indirimbo. Ubwo nawe genda ugerageze aya manota, nimba ari rimwe umenye ko ukuyifata. Twarabyize ko rimwe, iyi ni rimwe, n'iyi ni rimwe, hanyuma n'iyi ni rimwe, hanyuma kabiri twize ko ari iyi ngiyi, iyi ni kabiri, iyi ni kabiri, hanyuma ubwo yari kabiri n'iyi ni kabiri. Twarabyize, ni ukugenda ukareba mu munuza yabanjije, hanyuma n'iyi ni kabiri. Hanyuma gatatu twize ko iyi ni gatatu, iyi ni gatatu, hanyuma twiga kane ko ari iyi ngiyi, iyi ni kane, cyangwa se ariyo iyi ngiyi, cyangwa kabiri iyi ngiyi. Twiga ko iyi ari gatanu, gatanu n'iyi, cyangwa se ukaza ukayifata gutya, ukayifata gutya, cyangwa ukayifata gutya. Bivuze ngo ni ukugera iyi ngiyi ikaba gatandatu. Ni ukuvuga ngo buri nota ryose rifatwa mu buryo, rigira uburyo butatu bifatwa nk'uko twabyize. Ubwo rero genda nawe ugerageze ubyige, kandi rwose ndabizi neza bizagenda biza, uzagenda ubimenya. Ubwo rero reka tubisubiremo ku kwitozo tugakore, hanyuma mwibuka kandi gushyigikira iri shuri mukora subscribe, mutanga like, share na comment. Kandi rwose ibyo mubona mwumva twafashanyaho mugere mubyandike muri comment, kugira ngo dukomeze dufashanye, tuzamure muzika kandi dukomeze twitoze, bizatugira umumaro. Murakoze rero, naho utaha mu rindi somo. Imana ibaho umugisha.